bekimukunzi bekimukundwa bekimona mu mutima wange ko bakuta nyinga mazatusa bekimukunzi bekimukundwa bekimbona mu mutima wange bakuta nyinga mazatusa hari kintu nashatse kukubwira ariko uyu munsi noneho nafashe umwanzuro wo kukikubwira ndashaka ko tujyana hanze nakugurira ikivuguto ariko mbere kugira usubize mbere kugira ubyanga n'ubyanga fata umugozi shira mu ijosi nimanike mu giti nongeye mpite mpfa bekimukundwa bekimbona mu mutima bakubita nyingoma za poroso nta kintu nashatse kubwira kuva kera ariko uyu munsi noneho nafashe umwanzuro wo kukivuga ndashaka ko tujyana hanze nkakugurira ikivuguto kandi n'ubyanga bafata umugozi ushyire mu ijosi imanike imite mpfa kimukundwa kimenya umutima wawe wakubita ugomba zanye poroso uyu munsi ndashaka kujyana kugurira ikivuguto kandi n'ibanga fata umugozi ni mani kenshi no mu giti mpite mpfa utudega amafete menshi nawe uriza mufata never ever ever ya ahubwo mani ngiye dirwa utaba ndimo uyu munsi kandi gahunda nawe akugiye bro siko iki gipitari gisa asa n'abahangaje nanjye se ko mufite ejo mutwa ye nanjye waje umeze nk'ikigo ryabaye iki hari ikibazo si ndi igicucu cyawe mukunzi okay nimba mvuga ushaka kuzajya uhora unsetsa ubwo uzagome gutyo nyine nimba mvuga ibyo bikunejeje iyo ngibyo tubihinira aha ngaha hari ikintu nashaka kukubwira cyanjyaga mu mutima cyane kikakubita nk'ingoma za poroso ariko noneho ubu nafashe umwanzuro wo kubikubwira Yeah.
Yes. Sandra, please, teacher Jorani. So I want to share with you my latest discoveries in all of physics. Beki, ndagukunda cyane. Ndashaka ko dusohokana akugurira ikivuguto. Kandi mbere yuko nsubiza, niwanga ndafata umugozi njya mu giti mpita niyahura mpita mpfa. Mano? Yego. Njyewe, ninakwemera ko tujyana kugura ikivuguto. Uri bwiyahure? Nshire mu ijosi mpita njya mu giti niyahure. Kajenda uje kuyahura. Jisu. Uri mu biki? Ho. Ushaka kuyahura kuri Beki. Ushaka kuyahura kuri Beki. Umva kubwire. Ni ushaka Beki. Umva kubwire icyo ukora. Ngiye gushaka amafaranga. Ushaka inzu ubundi Beki. Mbona se ufite magana atanu nshaka kumugura ikivuguto ugiye umutima wanjye ayo magana atanu niba wumva ko ufite magana atanu ukumva ko ufite noneho n'inzu ya kantine ukumva ko ari iyawe noneho genda ushaka umuntu koko se uko kwegere ibyo kubwira ndabizi nakubwira ziba ubwo uri guseka iki fata umujyi ukuba hari ahanze manu nagenda wiyahure wenda nugera mu ijoro usanga ibyo kurya mugire ufite mu gihugu barama n'isosi reka nkubwize ukuri murabishima ibi bintu ariko wajya aho nirasoro dore ni cyo kintu cyo gusuka wamubonye araje bagiye gutangira yakutambitse ibirenge ngo hello ladies nzanyimana n'utabyumvutse ni innovation Hi. Hi. Good. Okay. Bingo, what do you want? I have no time for researchers in the engineer show off. Okay. Okay, so let me go so that when disaster comes, you can honestly say I didn't warn you. Okay, Bingo, wait. So really, you're gonna be charged about it? Tell me, I'm listening. What disasters are you talking about? I know you care about Alex and whether you believe it or not. And I what? Do too. And what is that? What I want to mean is, if he keeps rolling with Jablo's gang, he will definitely lose it. Well, I know, and I tried to tell him, but I said that he's in charge of himself, that they can't make him do what he doesn't want to. And you know what? I trust him. Look, you need to make him break up those ties, because you know, in charge of themselves, everybody. Look, you know, in my previous school, what do you want with my girlfriend? Alex. Alex, don't stay be out stupid. Of this. Alex, don't be stupid. Take it easy, bro. Take it easy. What?
Nasone mugatinyuka kurwana. Wewe na umunza ne kuri office umunza ne. Wa muhana. Now, is there any explanation as to why you should attack four of your fellow students for no reason at all? I'm talking to you. You know, I can have you expelled now for this action. Yes? Hey. Bonyongo mumuza naho ngo yakoze iki? Yarwanye n'abanyeshuri bane bose arabakuye. Barimo n'umuntu ukomeye twemera nka Diablo. Oh mwe Diablo. Can you imagine? Ndashaka kumuhereza kwa Madame Agnes bamwirukanye mu rugatara. Gutyo. Ni ibintu bisanzwe abahungu bahora barwana. Ese ubundi ni evidence igaragaza ko bo batabigize mu ruhare kugira ngo bakubite? Oya, ndabizi ntabwo babikora. Uyu mwana ni umurwanyi kabuhariwe. Ahantu yigaga baramwirukanye. Yakubise umwarimu baramwirukana. Tekereza umukubita abantu bane icyarimwe. Ntibibaho ariko yabakubise uyu ni umurwanyi. Ok, nimba ari uko bimeze bamwirukane atazanayengereza face naratangira career yanjye ya film. Ah, nari mfite na classe. Okay, now I'm going to leave it. So I'll go to the class. I will deal with you after this lesson. Kabino bintu bikagira kure muzigira wugira imbabazi mu buzima bwawe kanana nini nanga Alex na musu numwe nazibabaye ariko uzaba ukoze ikintu cyiza gamba ni boyfriend wanjye oya vuga ukuri ntabwo nabibasha ariko umva gute undi mwana bagiye kumwirukana kubera ko ushatse guhisha boyfriend wawe oya bazamwirukana kubera ko yakubise Alex yego birambangamiye ariko se mbikore iki Nyagasani mbabarire rwose
nubwo ngiye kubikora babonye ko Becky yanyanze aragerageje biranga nushake ntumikire ibiryo ariko mbikire isosi amen mano yitwa tuvuga hari ibintu by'ubugoryi wagurukiye uricaye watuje ari we kinyamafuta ibintu byose ari ubikora no by'amafuta hagurukuze hata fata ibintu byawe hagurukiye gira vuba gira vuba ndashaka ibyo utaye hasi binzanire nona ibyo ukandagiye binzanire nona ibyo ukandagiye gira vuba Diablo, urumoki. Ndimbere tugende. Ndimbere tugende.